ariko mani bro waje ko naje kusura ibikoresho wabizanye nabizanye gahunda ni tugutungurira abantu sinabyuzi oya tugomba kubatungura tugomba kubatungura mbimbwiramo neza n'ubwo wowe noneho sibyo tubizi se wowe urabizi ibikoresho ndabona wabizanye n'isaba aho ngaho wowe noneho tugiye hari ahagoro nyine wowe uragenda wihishe uragenda wihishe noneho ntihaza kugura umuntu yagunya mutuburire muhe amabuye ushyiremo na garasi noneho wowe mu gihe ari kwitonganya uragunya uvumbuke n'umupanga aragunya yirukanka nibe n'abagomba gusakura oya icyo ntugikore ntabwo dushaka kwitubura ariko ntabwo twica wowe icyo urakora wowe nubona atangiye kwitonganya yamaye amafaranga wowe uragumva uhita uvumbuka wirukanka kabisa ahubwo ntari noneho noneho reka njya gushyiramo akazi jya gushyiramo akazi poromosiyo hano ducuruza umunyu uherutse cyane uyu munyu ni wa wundi uva hanze uyu munyu uva Dar es Salaam ubundi iyo utetse uyu munyu ntago uba wemerewe gushyiramo inyanya gushyiramo intoryi gushyiramo amavuta kuko uyu munyu byose uba ubyifitiye poromosiyo musesekare hano tubahe umunyu kuri makeya ikiro turi kugitangira 500 yonyine n'ayandi dukeneye ni 500 yonyine yewe muntu nimba uzi yuko na 500 twebwe ntabwo dutanga umunyu uri hejuru ya 500 ukaza ugakoramo kandi uyu munyu ushobora gutsindira imodoka ushobora gutsindira moto nshyashya ya sa plaque mu gihe uri gushyiramo umunyu ukaza kubona umunyu ushushanyijeho imodoka cyangwa ukaza kubona agatete gashushanyijeho moto icyo gihe urahamagara kuri izi nomero zikurikira 079 179 751 71 ukaza tukaguha iyo modoka n'iyo moto watsindiye poromosiyo muze rwose turabafasha karibu umunzani hano urahari mwiza cyane turagupimira wowe nugira ubwoba pimira reba hariya reba cya kinyugunyugu hari kiri ese cyo ndeba uzanabaze kiri ese ko nacyo uzanabaze nta muntu yukira no uragafata wiyo no urahita ufata umuntu nyishyura se ko mpambi ibikira by'ibu byabaye utera byabaye Yesu Kristo kwigaragana mu izina rye ari gucumba umwotsi bakarikira wa mukozi w'amagare ngo arikore ikamunana kuko nta piyese yari wagiye kwivuga mu iki ni ikiro sinakubwiye yuko uyu ni umunzani uyu ni wa munyu uturuka hanze ni wa munyu uturuka hanze kuki utari kuremera nta kuremera uyu munyu uraremera ugeze mu nkono y'ijana baza kwibona uyu ni umunyu wambwiraga ngo wiciro byose urawufite ntabwo umunyu ntabwo ari cyo no. nabikubwiye ngira tekinike irarya nageza nabonye watinze warundaburize warundaburije hariya wowe ni ujya avuga kabiri ubundi uhita uzamuka n'umupanga gutya azajya agira ngo byacitse ahite yiruka noneho ubugiye kubyubahiriza izo boro zirajya ndakata siko nibura miliyoni tubika agafuka kamwe turagakuramo nk'ibihumbi 100 tega izo boro zirarya gera ndabona n'abandi baje umunyu bahari umunyu karibukiriye nese mani iki gihembwe wabaye wakanga igihembwe nabaye wanyu nari mbizi mama wawe nawe ugutekera uzahita uba uwa mbere noneho nta cyana cya karasi iwanyu kizongera kujya kiguca kandi uyu munyu ikibindi nakubwira uyu munyu wongera akanyabugabo mu buriri wumvishe uyu munyu ni mwiza ukirira gusutama umunyu ndagufungira gera hirya umunzani hano ndawufite ndawizeye byata oya ngo wataye garante oya ni mushyashyi nawukwiye kuba ejo bundi umunyu ni sawa rwose wamfasha ukareba iriya mpyisi wayibonye
yagiye nyine warangaye yagiye nibyo nagira ngo nkubwire uyu munyu ni star rwose kabisa turagupimira ku kiro kwishyura vuba wishyuye warangiye kwishyura umunyu meze neza meze ko hano ntabwo wazana imikino mu mafaranga yawe nakujya mbushe rwose umunyu umeze neza uzanshimira ndabizi genda wiwurebaho cyane kugira ngo biracamo ibicamo warunga burica amani 5,000 no kunsubiza no kumusubiza uramukanze yirukaga ngomba kubika waruse n'ibindi waruse n'ibindi uyu munsi ndivurira karaya uyu munsi se wagize ngo byabo uyu munsi hahandi mu migina turiho guca turiho guca uyu nguyu ubona tuzakuramo 200,000 usigaye 200,000 maze inda ya senkani nayibonye ndabona abandi bantu ariko mana yanjye aba bantu b'abatekamutwe bajya kuguha amabuye ngo ni umunyu wowe kuki wabifashe ubundi kuki wabifashera tugende wa mutubu wanjegera we utaza kunshinga hejuru utangiye kumufasha umva mada ariko indaya zo mu mwabaye utera nyoko reka nkubwire ukize ubundi ikibazo ufite n'iki ikibazo ufite nuko wamenye mwana ngo mabuye uyu ni umunyu ndetse wa mwana umunyu ushize mada ni izina ry'Imana muhaye umunyu wuzuye abasore babo barebaga abantu bari hano turahamagara n'abantu bagahagaze hano igihe umunyu nawumuhaye kabisa nawumuhaye do wari wumva namuhaye ibiro 2 yaje ashaka ikiro uyu mwana uyu mwana yaje ashaka umunyu ikiro kimwe cya 500 nitamwongeza ikindi kiro kugira ngo azagaruke ahubwo ngiye nanangaza uyu mwana karibandira ushizemo garazesha usigaye umuha n'igihumbi yarangiza kimwe akakigura amandazi akagura amandazi yarangiza akazana amabuye izigaraviye kugira ngo ukonje sima nubake convention nta kindi kintu naringamye nari kuzana nanjye nari nagiye gukonja naho ubundi uyu mwana abana barancara we urigatiye mu nzira cyangwa mada izina ryiza ubundi yoje yonje kugurisha umuntu zana ibiro 20 nagurishije nakazanye kuzuye ariko urabona ko hasigayemo mukeya kuba nagurishije abakiriya bose uyu nguyu akavamo ngo niwe nahaye garavye abandi kuki batagarutse ubu yabahaye amabuye uyu mwanya amafaranga ko bataza ngo bateza akabaye wawufunguriye mu giti niki ntago ari igitindi wawufunguriye mu mazi munywa n'abana sha tubikemure gute ko madamu ariko indaya mwabaye nako madamu sorry madamu nukuri kwima uyu mwana wawe muhaye umunyu wuzuye njye sinzi nahavuye
uyu mwana yaje afite n'utunyanga twinshi nabanje kwikangamo. uyu mwana yaje bwa mbere ankubita imponzo, navuga ati uyu muntu ashaka kwita n'imponzo, noneho njyaranywe. umwana yaje ngo arashaka ikiro kimwe, yashakaga ikiro kimwe ariko namwongeje ikindi kintu. nawuguhaye ntabwo buro nabaye wahumaje amanyanga mama uyu ndundi yavugana aho ngiriye kwiga boarding nizamaye muhura n'ibirara byinshi n'ibiraya bitavuyemo mugabanya amagambo hamagare polisi. umwana wanjye niyemera ko we yishyiramo amabuye ndamwihamira. noneho niba oya ndayihamagara nta kuntu twabikemura muhamagare ntutinde uzana muhamagare nakongeza n'ikindi kiro ariko ntacyo ushaka zana muhamagare polisi tugiye guhamagara polisi we ugiye kwihamagara tuza wowe urankoraho ndagucama mwana uhamagara hamagara turayihamagaye nta kuntu mwajya muhabana abaturage amabuye ngo namuhaye umuntu yuzuye tuza wari gutekera ubundi wuzuye ukuntu rimera mada ni ukuri kw'Imana yanyambuye n'icyubahiro nanjye murandihira icyubahiro yankuye n'iyegera ni ukuri kw'Imana mada njye turaza kubikora kumvita wowe reka umukize utashaka kuzana ibintu ntabwo ajya avuga na madamu mu rugo ntabwo ajya avuga rero ariko madamu mwabaye muti abantu b'i Kigali mutuza amahanga ubuza ushyizemo garaviye kugira ngo muze mbongeze simuzizanye hari abatarebaga madamu ni wowe uzanye garaviye wara garaviye yawe akira twara garaviye yawe garaviye ni wowe akira garaviye wowe uteka garaviye urifatira bongoro zizabigiye kubaka foundation uyu niwo muceri wawe n'iki uyu ni umuceri twazanye uyu niwo muceri wawe wabizanye ngo ugiye kubaka foundation garaviye wabizanye kugira ngo bigende bite reka tuhamagare polisi munyamagare nanjye murandihira icyo ngicyo murandihira do n'icyubahiro cyanjye mwagitanga n'icyubahiro nahamagare nibyo yabareba ariko wa mwana w'igihe wahamagariye zizana amaguru cyangwa zizana nabonye ushobora no kuburinda zingana n'abagabo ni indaya abantu basigaye batuba amabuye mu nyungu aya mabandi yateye hano toka abyara 15 urajya bahamagara oya umutekano ni wowe mubaye kimwe mbwe ko mbona muri kuza mwisarara baduha amabuye ngo ni umunyu nturi no kubireba ko mwawishyuye se umunyu se mukwere munyu urimo n'amabuye nanjye banuburi yamaye nka data none se iri soko risigaye ricuruza n'amabuye se nawe ndebere ibuye ryose reba muretse gake ndebera we yega fande hari ibintu mbonye mbonye umuntu uri kwica umutekano ahubwo niwe nendaga kujya kubaza ngo isoko ryarahindutse ahari umunyu hasigaye habonamo n'amabuye oya ngiye ibintu mbonye ahangaha ni agatangaza oya fande reba nawe ukuntu wagera noneho numara kuhagera uri ibintu bibayanga ntabwo bisanzwe tugende mujye kunyereka inyana y'imbwa y'umucuruzi tuburira abaturage ducunga umutekano kubona nijoro ikabaha amabuye ngo ibahaye umunyu tugende. It was at this moment that he knew. He fucked up.